igeno rikwiye umujyambere mbaga muri aha ndabasuhuje mumfashe gutumira hahise ya minsi abenshi twagize kubwa bamwe bakuze twabuze igeno rikwiye umujyambere ko numva byinshi byo mu mateka nkabona mbyiruka byari umunyenga nasobanuze bya mbere yaho nkabura ingenzi ndangamiye vuga ikinde kimbaze ndembyeyi ndakuza hacu nkiri umucuko nkabona agacu gacura umwezi mu muco wacu nta gicumuro ciye akabuge mu nashishoze nsanga narota ndasaba yawe numva iminsi iransize imbehe ntaha mu mbavu inkimi mpinguranya mu gihumbi mpinduka imembura giheka muri mata yahindutse amaraso ubwo nterwa kumiro n'ibyo mbonye nkiri mutoya abenshi basambanya ku gahato abaganga barimo batuvamo abera badutera gukimira ko mbonye amahano yimikwa iyibondo bigahondwa ibibando izimano ryacu rigiga ibyondo izima twahoranye mu mateka by'umunyarwanda rigiga umwanda n'ishyano rishyingurwa mu baruvuka nuko aho nicaye nicuza akadutse umuco wacu ucibwamo na hamwe twicaraga mu gacaca haracitse ibice ibihumbi amacenga akaza ducurwa inkumbi ko mbonye ubujiji butujujubya naho injijuke zijunditse umujinya byajwi byanjye mbakajibwe ishyano rinshyikaho rishyushye igenamigambi riba inzozi mana y'u Rwanda ko mbona mpomba mbura bambuzaga guhogomba nkabona amaraso akomeza atemba nkabona ibibondo bibuzwa gutamba nta wahisemo ko azavuka tutarahisemo kuba ibitambo nibyo ngeno rikwiye ishimwe ari mana mara agahinda ndindi byo mbonye kwa Karimunda abanyamahanga batugura ifaranga imihora amashoka n'imbunda ko mbona bishize mu nganda nkumva imigambi kwa Karimunda ngo bafomoze na Karimunda nibyo ngeno dukwiye mana kabadacumura bicwa bose kabaducunga babaye benshi ko mbona umuco ucitsemo kabiri inzira nyabagendwa zitakigendwa imigezi n'inzuzi zibaye bugufi mbese aho boherezwa ni hehe ngo nanjye mpitemo mbigenerwa k'inzuzi zidusinda baduseka ibihuru bihabwa abanyamahoro imirambi imihanda ikuzura imihana yose bikaba umuco imipanga ipangirwa amapiganwa nibyo geno nitegenge mbega musenyi g'abamarimbi amafirimba ari uruhuri ihurira ari uguhumbahumba n'ubwo umusaraba rugana Nyanza mbega amarira n'amaganyamana mbega Gitagata na Gicaca mbega Nyagihunika na Rulindo kera urugero na Kigusa mbega amaraso amayira yose narajwe inkera mpabwa incyuro izina muntu riba inyamaswa isara isogota iminsi isaga ubugimbi bwanjye ubu munambe imbehe ntombanya igihimba ariko mbega igeno dukwiye iminsi izana yuzukuruje numva inkuru imaze agahinda ngo za Nyagahunda inkotanyi ziratabaye mu masegonda akanyamuneza kanza mu nda bityo nihishe mu bigunda nterubwo ntangira kwidonda ngo zikiza bose nta ntugunda abo zibonye zitaduhinda kubw'umuco wazo no kwitonda shenge zikomeza kuturinda ariko zigena na ya gahunda yo guharanira ubunyarwanda kwamamara ntibyatugora kugeza haje Rwanda Day ibyo bibishya ku banyarwanda ishyari n'ishyano bishyirwa ishyanga mu mashuri uburere ni kuri bose umugore w'u Rwanda ahabwa ijambo n'utabizi abaza amahanga ndabona igicu cyerurutse ndabona umwezi utamba hose ndumva ihumure mu baruvuka kubaho icyizere cyiyongera amatara atemba amatama yombi umutekano dusagurira amahanga isuku iwacu nibasa bose ubumenyi ngiro niwo mugambi icyerekeza imihigo turanarenza kwigira himika Rwanda Day byatumye nongera kuba umuntu kubw'abatubyaye bakanatwonsa bafite indangamirwa y'ingenzi amahanga yose aburi yombe atariko mbega u Rwanda rwiza byatumye yongererwa icyizere bamuha Afurika ngo anayiyobore abiyoberanya birabarenga byinshi byakozwe binahebuje nibyo geno rikwiye umujyambere amazina nerize Tuyisenge
icyizere family n'umuryango wampaye ubwenge n'agaciro kumbe n'aka kanya murakoze twibuke twiyubaka.